Ngo mu minsi ishize hari inkuru yacicikanye ngo ivuga yuko ngo habonetse videwo ya Yamana arimo arakunguta umusi wa Gege. Ngo iyo videwo yatarateye mu matelefone y'i Nyarugenge, ngo ubundi bitangira gukara ribi imaze guteramo amata ko igenda ikukumba buri muntu wese ngo wayisharinze undi. Ngo ubundi itegeko rireruye neza ngo yuko umuntu ufite buriya buryohe muri telefone yaba adakwiriye kugira umuntu n'umwe abusakazaho, ngo kubera yuko ngo biba bibabaje cyane gufata uburyohe nka buriya ukabwoherereza umuntu utabikora, ngo kuko utuma abyifuza cyane, ngo icyo kikaba ari icyaha kirimbuzi gishobora no kugukora rwose bakakigufungira imyaka nyagateke. Iyi radiyo izi igihe. Ngo ubundi mu igazeti icyo cyaha bacyita kunomfesha abantu umusi wa Gege, ngo kandi ubundi mu busanzwe umusi wa Gege warabuze. Ngo kwikubitira abantu bazize videwo ya Yamana arimo aratikagura umusi wa Gege n'umuntu bita Kejoni na Pazomani, ngo ariko bigenda bikururuka, abantu ngo bamaze kugera kuri batanu. Ngo iyo rero ntabwo ari inkuru. Jesus, Jesus. Inkuru ni ukuntu bafatiyemo umuntu bita uzaba akiriho Sipiriyane cyangwa se Jihadi, umwami w'abashu, ngo umuhungu wo muri RIB, babandi tujya twita abahungu ba Murangira. Ngo yandikiye uzaba akiriho Sipiriyane bakunda kwita Jihadi, ngo arangira aramubwira ngo bite shu. Ngo Jihadi arangira avuga ngo hey nyonyo, ngo videwo waba ufite y'amano se, ngo ufite full mukoko? Ngo Jihadi arangira avuga ngo ja, ngo ngewe videwo mba nyiryamanye. Umuhungu wacu wa Mungu rwose ntiyari ko arimo ariganirira na RIB direct, barimo baranakora dosiye banarikodinga. Ngo muri akomeza abwira Jihadi ati Jihadi shu. Jihadi ati ye, atari ko buriya iyo videwo wayinyoherereza nkayirebera nanjye nkiyogereza amaso. Ngo numvise avuga yuko ngo Yamana afite ngo cenje ikoti ingana gutya, ngo inafite amakorosi nk'ikorosi rya Rwamara, ngo kandi nanjye ibyo bintu mba ngomba kubirebaho. Ngo Jihadi wakomeje kuba atazi ibyabaye, ngo yahise atangira kumukubita tarifu. Ngo Jihadi arangije aramubwira ngo ubundi kugusunikira ino videwo ya Yamano noneho hari amajwi yayo, bintu bya pikupika ari byo wumva utabona amashusho. Wetin be this? Wetin be? Ngo ubundi ibyo mbikora tayari inote y'10 yakuvuyemo. Ngo umuhungu wa Murangira arangije aramubwira ngo ariko se koko batubwiye ko videwo ari iminota 10, ngo wagukubita akaveni ntabwo wabyemera? Ariko hari Ngo ntashonje. umuhungu wanjye Jihadi atazi yuko ari kuganira na RIB arangira avuga ngo hey, ngo ariko abantu mwarasaze, iyi videwo iba yaduhenze ja, iyi videwo ndayiguha mu maseri nka kumwe twarebye Shuti Bahu. Wetin be this? Wetin? Ngo ubundi kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa gatatu, hahandi umuntu bita Yamana bari kuganira n'uriya mwana batarakora ibinyoni, ngo biba bihagaze senkani. Noneho handi batangiye gusomana, ngo batangiye no kugenda bamburana imyenda n'ibintu bigaragara. Wetin be this? Wetin be? Ngo ni 100,000. Ariko hari Ngo ntashonje. noneho hahandi debanda bari hejuru ya tipe barimo barasuwagegurana, ngo kandi wumva n'ibintu biri kuvuga ngo papa papa, abandi barimo barataka, ngo uretse ko hari igitanda twumvaga gitaka, ngo desi aba yakuvuyemo kera cyane. Ibyo kandi ari kubiganiriza umuhungu wa Murangira nawe ari kurikodinga ibintu bikomeye cyane. Ngo umukozi wa RIB yakomeje kunegosiya n'umuntu bita Jihad amubwira ati nyamara iyo video ushatse wayima.